tubyicaramo ka family ibindi turabirangiza ariko kandi bene nyina bose babaherezaho kubaka none abonye bene mama bari kubaka we aravuga ngo ntabafite kubaka turamubaza ikibazo niki aragenda turega kabare mu high court kabare kuba tugeje mu high court kabare urubanza baragwirukana baramubaza evidence ni iyihe yufite ukari imyeriko za muzeye iramubura none twe twaravuze nibashaka gufasha bene nyina nabafashe wenda akurakuranye bene wa mucaro mu gikoro nibyo agondwa magambo ganje ariko Florence Kitendere Imana izamufashe n'umugore mu bicane kiza ni mukuru wabatabane banje buri kureba itaka cyo kutwombekamo itaka rya mama tomera kwa muzeye umwera kwa muzeye kwa bari bari buri mukazi ayine ikibanja cyeye nicyo kureba buri mwana wowe n'ukwenda kombeka nayumba ka mutaki mutaka rya mama ni nyiko niba rya bari rihangwa ni wonde azari nawe naza kombeka niko mazina ganje otherwise tukugira ngo umukazi aruge mu family ya kuriya azaturumbe kunuya hine wabasa kuza kurira mu family yabo nakoza kurumba itaka isoba siko yarakuriye kuza akavuga akayombesha muzeye aho tumuziki imyaka nyirashize twaricaye mu family meeting akushinda bayise kuri tari uri kureba atubera chairman imyihariko yarenye yari sigaye turayigabana iyo tutemerekanyije ni yagiye muri gahinda none imyaka nyirashize ari kugarura kandi izindi sitori iyo myihariko yaterekanye uwo munsi amaze gupfa uri mu kiko wakanyivuye hehe aka kanyivuye imyaka nyinshi kandi 15 arashaje tana evidence yafite uje kuteganya gusa ngashaka imirimo ya mucacu wanje yose yabajije abanzi bacu barayimwereka amaze kuyimwereka arayijana mu koti ngo ni imyihariko bashaka ngo dushyire hasi tumubabaye nibyo twemerekanyije mu rukiko ariko byanga akavuga ngo dushyire hasi twongere tugabanye ibyo nibyo tuzahoramo ubuzu twarabugabanye kandi ariwo tugiye imbere ariwo tugabanyije amaze imyaka itenye ari gufata rent none ari gukora iki ari kuyihakana kuko se mu mutwe ari muzima ubwo bamujyane gutabika bamubwira inza yasase amazina ganje banyitaga Bizimana Jane ubwo murima bwo bajanye mu koti wari urwa mama mama niwe waguhingaga nanjye navaga ku ishuri nkaza ngacaguriramo n'abakozi imyaka yavagamo ni mama wakoraga iki wayiryaga ntabwo data yigeze agira umwihariko hano aba bana kubaka hano uwo nkurikira fastball yamanjiye kubaka hano inzu ye ni iriya iyi ni ya kabiri ni yerika iya gatatu ni ya gadi iya kane yari yenda kujaho ni ya sande steve abo ni abana bacu mama ni wowe wabagabiye kuko niwe wamanjiye kuvuga ngo umusaza wanjye mukuru naje kuba kariya ku murima gwe n'abandi bana bazakora iki bazamukurikira data aravuga ati ubwo bemereye nta kibazo nanjye ntawo nshiriwe ndavunika ngo nenda kuba muke mu by'ihariko yanjye ubwo mama baramusotingiye none icyagiye kudukuraho hwaya ni ukuza mwene data Mrs. Florence Kitendere ari kuja kuturega mu koti agahagarika abasaza banje kubaka ngo ni umwihariko gwasi none ejo twe turi gusaba abayobozi dushaka kugira ngo baduhe urusa twubake kuko umurima ni urwa mama aracyariho bubake barangize ishari ni ryo riri kumufata kubera bene nyina barabahaye baragurisha hari poroti babahaye kwa buza yari nini muzeye yarabahaye yayihaye Godfrey arayigurishiriza yose uwo ntuza George nawe afite aho bamuhaye ku kibanza cya nyina nyina yaramuhaye kuko na mama yahaye basaza banje kandi twebwe ntabwo turi kuja kurwanira mu kibanza cyabo mu gikoro ahubwo twebwe turi ku kibanza cyacu cyahe cya Nyatete maze icyarushaho kutubabaza mama ari kurwara za pressure ku bwa mukobwa wa mukeba we uri kumubona abonesha mu kagitendere flora aramujana mu koti aramurega akananirwa kurya akananirwa kuryama twe turi kwinginga ubuyobozi ngo batuyambe umupfakazi mama Joy Nyiragumiriza Yoweri agiye gupfa ku bwa Flora Kitendere uri kumuzenza mu makoti ari kubona abonesha abana bagihagaze agatekereza ngo mbese mugenzi aba narapfuye ntazaba abona abonesha cyane akabaka ibintu byanje byose
ubwo twara You are not my age and you'll never be my age. Don't talk with my age. No, you are very crazy. What? You say I'm silly.
Ariko kuri ni ngo muzeyi yagiye byose abiteresheje umutoya umugore mukuru yarafite ibye n'umugore mutoya afite ibye kandi imyihariko yasigaye imyihariko ye yose myinshi yarayigurishije yasize ayigurishije nyine kugera mu besheho yasigaye twarayigabanye iyindi yari kuvuga ngo ni imyihariko ntabwo ariyo n'ukuri ubundi afite ikindi kibazo kiri kubimuterana cyane kibazo cishari ntabwo ari ikibazo cyoroshe yananiwe kucihanganira naho ubundi ntamye ariko yasigaranye icyo bari kuvuga byose ni bya mucecuru we ntabwo mbizi mission ye koko yaratureze kandi ibyo yaturegeye bimwe nibyo twasayininze twemeranyije tuvuye mu meeting twarabikoze ariko yongera bijana mu koti nga aravuga ngo twongere ngo tubisuke hasi kandi already amazugo mu town gabaga mu nyuma kete no mu paka Florence kitendere yishuzaga mu paka akazi ko hasi natwe tukishuza ko hejuru na ku munyu market icatumye biba guco no kubera ubwo buzo twabugabanye tubyumvikanye avuga yuko ngo akazi ko mu town ntakangana ni bay nabwo mu munyu market nako hejuru noneho aravuga kubera rukuriye urukiko rwa chairman avuga yuko noneho barashaka bajane kamwe abandi bajane bobiri we aravuga ngarajana kamwe turavuga nta kibazo tweka tujane bubiri yetwe stadia family na tete ya joye ngira bakonzi umunsi muramuzi bwaje je bamazina yanje ni Mrs. Kitendra Florence ntabwo najana ibintu bya bene data nangwa bya bene mama ahubwo ibintu nyihariko ya muzeye niyo dushaka kugira ngo tugabane nta kindi so twari turi gusaba koti kugira ngo yitugabane so ntamwigeze kugabana kandi bavuga ngo mwaragabanye na signature zawe zirahari ntawo twigeze tugabana bazaza naho na signature so koti uyu baritse ngo bakongera kubaka kandi kwa none tujyanye birimo intambara nyinshi we abene so wababwira iki ndewe advice yo nabaha kuko nene nababwiye kare tuzaza nabantu ndene twicarane nabo bari baduhaye na bari baduhaye mediator wo mu kodi wa koti kugira ngo aduhuze nabyo barabyanga so none bo bigira ngo bifuza koti ariko twe kubwanje nasabaga kugira ngo baturamure bigarukire hafi kuko nabatugabanye dusayininge tumenye ngo iki nicyo ye family iki ni cyi family then tubushake ba administrators bacu buri family igire administrator wayo so you meeting aba ngo ni why headings you ntabwo yizi you meeting yabaye meeting nari headings ariko ntacho ntacyavuyemo kuko bari kuyombana niko byanayo waye so you meeting ntabwo byo mufite njane zimbuze byanje ndi habyo nchaka kandi nibyo ndi kugira ngo tugabane ntawo ndi kubijana kwa kitentera dufite ibihagije ndi ni kugira ngo abana ba mama nabo bagira iki baboneho sheye none nje nandi cyo nandi gusaba koti nango abantu abaturage kugira ngo batuyambe twari ndi gusaba kugira ngo imyihariko ya data bayigabame iminundi ebyiri kuko afite abagore babiri na mama nubwo yapfuye ariko yasize abantu baracyari urukumvirisa then bayigabamo kabiri mu step mother agire side ye natwe tugire side yacu bice kandi mu buhandike kandi gahiza gahiza ni ya mama na data kuko niyo bamanje ari umwe ariko okay iyo bari kujigambaho ce
gahiza yo bari kujigamba kandi sibiri mu koti sibajanye mu koti bagiye guturaga mu koti eh kandi ari bya muzeyi gutya muzeyi na mama oh eh bakuze cyane